Uyu munsi tugiye kuganira ku bantu bakinnye filime bita The Karate Kid The Legends, ibyo bita casting cyangwa se abantu bakinnyemo. Icyamamare cya mbere cyakinnyemo ni Jackie Chan, yakinnye nka Mr Han, afite aba yibuka sensei we wapfuye, ubwo ni Miyagi. Jackie Chan aba ari n'umutoza. Ikindi, undi mukinnyi wakinnyemo harimo Ben Wang, cyangwa yakinnye ari nka Li Fong. Haza Joshua Jackson wakinnye nka Victor. Haza Willie Mark wakinnye nka Daniel LaRusso. Uyu bita Mark nanone yakinnye Cobra Kai, nanone akina nka Daniel LaRusso. Hakaza n'undi bita Sadie Santini wakinnye nka Mia Lipani, izina rye yakoreshaga muri The Karate Kid Legends as a cast. Undi muhungu wakinnyemo bamwita Tim Rozon, yakinnye nka O'Shea. Undi ni Jennifer Lynn wakinnye nka Christy.